kwa Neymar makumyabiri na gatatu wongeye kugaragaza imbaraga ugaraguza gati ingabo za Sadeke nyuma y'ibitero bikomeye byaje kuba ndetse abaturage benshi bakaza kuhasiga ubuzima. Ibi byatumye no mu bitangazamakuru bitandukanye byandika ndetse n'ibivuga bemeza ko perezida wa Congo Félix Antoine Tshisekedi uyu mugabo ngo yagaragaje igitinyiro gike ndetse n'ibyo batekerezaga ko byaba uyu mugabo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Murakoze cyane, reka tubasomere iyi nkuru idusohotse ni kano kanya isohotse. Riragira riti umutwe wo kwigwanaho umutwe wo kwigwanaho kw'abasivile twigwaneho twirwaneho ego urimo ushishikariza abayobozi b'u Burundi na Congo byibasiye abaturage b'abatutsi b'abanyamurenge imwenge fisi na Ovira muri Kivu y'Amajyepfo muri Congo RDC ndetse mu itangazo bashyize hanze bavuze ko twigwaneho yabonye amakuru ko umusirikare mukuru w'ingabo z'u Burundi FDNRB yahamagawe Bujumbura kugira ngo ahabwe amabwiriza aheruka yerekeranye n'ibikorwa bya gisirikare byibasiye abaturage bo mu bwoko batari kumvikana rumwe n'ubutegetsi bwa Congo. Ibi ni ibibazo bikomeye cyane, n'abarundi nabo batangiye gukubitwa. Ariko se ibi wewe urabyumva ute? Reka tubashe kuba twanyarukira muri izi za teritwari zimasisi zikomeje kugenda zigaragazamo ibibazo bikomeye cyane, ndetse tukaba tugiye no kubabwira n'uduce tumwe na tumwe tudafite umutekano, ndetse turi kugenda tugwanirwamo bimwe birenze ukwemera, ndetse bimwe bikaba biri kuvugwa ko bifite kuzateza ingaruka zikomeye cyane. Tugiye kubabwira utwo duce tutari kugenda neza. Wewe waba utuzi tubwire bwana munyamakuru? Reka tutubabwire nicyo tubereyeho bwana munyamakuru, dore ko uduce tutameze neza turimo tudusoma. Ariko nawe waba uratubwira yuko ndizera ko tuba dushaka kugira ngo tubabwire buri kimwe cyose kwa teritwari ya Rutshuru, teritwari y'Amajyepfo ndetse n'ahandi hatandukanye, kuko ni ibikomeje kugenda bigaragaza ko imishwani ikomeje ndetse muri Kivu y'Amajyaruguru byose biragiye bimenyekana bwa munyamakuru. Urakoze cyane. N'utundi tutarimo amakuru amahoro bakita agisi ya Katsilo nawo nta mutekano uriyo muri Rutshuru, nawo nta mutekano uriyo na agisi ya Kashuga nawo nta mutekano uriyo. Nitwo duce tubashije kubabwira. Utu duce ni ukubera iki tutarimo umutekano? Ni ukuvuga ko M23 itaragira icyo ikorayo, cyangwa se ni ibintu bari kubanza kwitondera bitari gupfa guhubukira. Ni ibintu bitari byo guhubukirwa bwana munyamakuru, kuko urabona ko ibintu bikomeje kugenda biba bibi cyane bwana munyamakuru. Nawe urirengagiza ibintu ubona, kuko M23 iteye guharanira uburenganzira bwa muntu. Ni ibintu bibabaje cyane. Mu makuru tugiye kubagezaho kugeza kuri izi saha ni uko Perezida Tshisekedi akomeje kugenda agira uburakari bwinshi cyane, ndetse na Ndayishimiye Evariste nawe atavuyemo, nawe ko yavuze ko agomba kuzagira icyo akora yuko batagize icyo bakora, ngo byaba ari ibintu bibabaje cyane, kimwe nk'uko bakomeje kugenda nabo bahohoterwa.
Ibi bintu rero ni ibintu bibabaje cyane, aho Perezida Tshisekedi mu minsi yashize ari we wavugaga wenyine, ariko ubu ngubu hakaba hari kuvuga abarenga umwe. Reka tubashe kubabwira ko noneho ubu igisirikare cya FARDC cyabashije kuba cyatozwa bimwe birenze ukwemera, ariko bikaba bitaremezwa n'ubutegetsi, bikaba bitaremezwa ikintu baba barimo bitegura. Wewe urabyumva ute ko numva ko M23 iba yabashije kuba yakaza umurego mu buryo butari bwiza cyane? Uburyo bwiza bwana munyamakuru, yego, wadusubiza? Ni gute ngewe ntabwo ndi kumva impamvu ukomeza gupfobya nako M23 bwana munyamakuru, zivuga ko hari n'abaturage benshi cyane n'ubundi ngo baniganjemo abana n'abagore ngo bakomeje kudapfira muri ibyo bice bya mwese mu bitero n'ubundi byagabwe na FARDC yitwaje ibitwaro bigiye bitandukanye ndetse birimo n'indege za CH4B. Ibyo ni byaba ukuri cyangwa n'ubundi ni ya makuru ingabo z'umutwe wa M23 ziri gushinjwa kuba zitanga, ariko n'ubundi atari amakuru ya nyayo n'ubundi bari kugira ngo zibashe kuba zasabira leta ko ngiyo ibihano? Oya, ibyo ngibyo byo nta gitangaza kirimo, bitewe n'uko n'ubundi Perezida Tshisekedi mu byo yiyemeje n'uko yaje kwiyemeza ko igisirikare cya M23 ko hagomba kuzakoreshwa imbaraga zikomeye kugira ngo zibashe kuba zava ku butaka bwa Kongo. Kandi wibuke ko M23 ikimara gufatirwa ibyemezo nk'ibyo ngibyo, n'uko ingabo zo kwa SADC ndetse hahuriwemo n'ingabo za Tanzania zaje gukora agashya mu mujyi wa Goma, sigaye biza kuba ngombwa ko zije gukubitwa inshuro nyinshi cyane, ndetse kugeza aho ubu ngubu M23 Major Uwiringoma yaje gutanga gasopo yivuye inyuma, akavuga ko ingabo izo arizo zose zizaturuka mu gihugu cyo hanze ngo kuba zabasha kuba bahangana kandi bagahangana bivuye inyuma. Bwana munyamakuru, hari amakuru nongira ngo none tubashe kuba twayagarukaho mu buryo bwibuze burambuye, ni amakuru n'ubundi yari akoshije ndagarukaho muri uyu mugoroba. Ayo makuru n'ubundi nari amakuru ari kugaruka ku basirikare 100,000, abasirikare 100,000 ngira ngo ni umubare mwinshi cyane, n'abasirikare batari bakeya. Abo basirikare ngo bose leta ya Kongo n'ubundi amaze gutangaza ko ari wo muti wa nyuma igiye ko yakwifashisha mu kuba yarimburiye umutwe wa M23 ku butaka bw'igihugu cya Kongo. Igisirikare cy'igihugu cya Kongo kiratangaza ko abo basirikare bose bazazindukira mu gitero kimwe, bose bari kumwe ngo ubundi bagashaka uburyo uyu mutwe wa M23 ubundi mu masaha makeya cyane ngo wabuvuye ku butaka bw'igihugu cya Kongo. Ubwo umuntu ugiye ku butaka bw'igihugu cya Kongo ukagenda ubona ingabo z'umutwe wa M23 ukuntu zari zitwaye mu mirwano, ese nahungabana ndimo kugenda ubona ahungaho ku ngabo z'umutwe wa M23, ese abaturage bo babyakiriye gute? Ko nge nk'umunyamakuru ndi kumva ko noneho byibuze uyu mutwe wa M23 nanjye iki cyemezo leta ya Kongo yafashe gishobora kuba n'ubundi cyatumye umutwe wa M23 wite wapfuva ku butaka bw'igihugu cya Kongo noneho mu gihe cya vuba, kuko umubare 100,000 ndakeka ni umubare mwinshi cyane. Ndabwo ndashidikanya ko ari umubare munini, ariko aho ngaho gose shyira umutima mu gitereko umenye ko intare za Sarambwe ni intare za Sarambwe koko, ntabwo zijya zivogerwa na nubwo zijya zinavugirwamo. Intare za Sarambwe ni intare zisanzwe ziyoborwa na Majoro Sultani Makenga. Uyu nguyu ni umugabo wabashije kuba yahabwa ipeti bitewe n'icyizere yari yigiriwe ndetse na Alliance Fleuve du Congo, ndetse kugeza kuri iri saha aho abavuga ko M23 ko bagiye kuzana ingabo z'100,000, usibye n'ibyo 100,000 n'abacancuro 2,000 byari biturutse mu Burusiya, nuko bose bahise bapfa mu gihe kitarenze iminsi 3. Rero abo basirikare bo nta kintu bavuze, ni intwaro basanzwe babaha, nta nubwo bazi no kuzikoresha, ndetse kugeza kuri izi saha aho bazabakubita inshuro nyinshi cyane ndetse n'umwisubirize, ndetse aho ibintu bikomeje kugenda bivugwa ko M23 mbere yo kugwana ibanze igahabwa amakuru, ndetse ayo makuru akaba aturuka mu gisirikare cya FARDC. Bwana munyamakuru, ubu twitege ko ingabo z'umutwe wa M23 n'ubundi bwose ingabo z'igihugu cya Kongo, shyira umutima hamwe uvuge uti uko ejo byari bimeze, ahubwo ejo biziyongeraho kuri M23. Ubwo icyo cyizere kuvuga cyangwa se ntabwo ari njye wavuga ngo ndashyira umutima hamwe, kuko njye nk'umunyamakuru nanjye nikubye kuba na wenda nanapfira no mu ntambara cyangwa se no mu mirwano mu gihe cyose naba nshaka kuba nageza ku bantu badukurikira ku makuru n'ubundi agezweho, ahubwo ndagira ngo abakuru b'ingabo z'umutwe wa M23 icyizere uri kubaha baragishingira kuki? Ingabo z'umutwe wa M23 birumvikana leta ya Kongo n'uko umunsi w'ejo bundi nibwo Tshisekedi yatangiye kuba yatanga icyo ari cyo cyose
ishoboka kugira ngo ingabo z'umutwe wa M23 zibashe kuba zava ku butaka bw'igihugu cya Congo. Birumvikana ubwo Tshisekedi agiye kuba yafata n'amabuye y'agaciro rwose iyi yemezo yatange ariko M23 ku butaka bw'igihugu cya Congo. Ayo mabuye amaze yatanga birumvikana ikintu cyaza kuba cyagurwamo n'intwaro ziremereye zifite ubushobozi bwo kuba zarasa kuri ndetse na bya bisasu bikiri kugasanga bijyanye akarere kose. Ubwo M23 yo inashingira ku kino ni ivuga ko igomba kuba yahagarara n'izina ngo tuba M23 zariye karungu zivuga ko zigiye kuba zakora operasiyo ya nyuma. Urakoze cyane rwose. Reka nze nkubwize ukuri, byanze bikunze, M23 ni intare za Sarambwe, ni intare zisanzwe zifite ibikoresho bidasanzwe, kandi unamenye ko nubwo n'izo ngabo za FARDC zizajya ku rugamba, wibuke ko kwari igihe zijya ku rugamba zarangiza zigatsindira mu nzira, ndetse bikaza kuba ngombwa ko M23 yegukana ibikoresho bya FARDC. Ndetse M23 ni ingabo zitajya ziburira, ndetse n'ibikoresho by'ubwirinzi nazo ziba zibibyibitseho, ndetse kugeza kuri izi saha aho M23 yavuze ko byanze bikunze imbaraga zose bazazana ngo nta handi bazazivana izo batagize kera cyane, ngo ntabwo bazazigira ubungubu, kugeza aho bavuze ko bazahangana guturutsa hasi kugeza hejuru. Na wundi wabitangaje ni umuvugizi majoro w'ingoma, ndetse uyu nguyu akaba ari umujeneral ukomeye cyane, ndetse usanzwe noneho yarihuje n'amashyaka akomeye cyane. Ndetse reka dushyire umutima hamwe, ndetse ntabwo twashyira umutima hamwe twese tuvuge ko ibintu ari neza cyane, ariko reka tubwire abakunzi biyishe niko bose bagomba gushyira hamwe, bose bakamenya yuko umutekano kuzaboneka ku gisirikare. Bari wabo karakomera cyane burya kugira ngo bwana munyamakuru bazagutanga wanyu bahagukubikire, nabyo bari ibintu bikomeye cyane. Niyo mpamvu rero M23 yariye urusenda n'ibindi byose, iravuga iti ku butaka bwacu hazaguwambaye, muzakora ibindi mubikorere mu bindi bihugu, ariko ku butaka bwacu bwa Congo bizabagora, bizabasaba imbaraga zidasanzwe. Kandi koko twareba ukabona koko niko bimeze, abaturage bavuga muri Kinyarwanda bakomeje kureba kwareka, abaturage bavuga ibinini bitandukanye nta kintu na kimwe na kimwe byahindura kubitewe kusoma biri kugabwa kuri M23.